turagarutse rero musanganyamatsiko yacu ya gatatu aho tugiye kurebera hamwe noneho kuri ino tariki uko byari byifashe muri Kigali ndetse no mu bindi bice binyuranye by'igihugu aho biteguraga kuvuga ko ku itariki enye u Rwanda rubohowe umujyi wa Kigali ufashwe ndetse n'ibindi bice binyuranye bya Kigali kabare impamvu twakiriye Honorable Tito Rutaremara tubahaye ikaze mwaramutse kwifuzaga kumenya kuri itariki ya kabiri muri 1994 mwari muri hehe exacto mwebwe itariki ya kabiri ubwo nari naratangiye gukora hari ubwo aho twageze bitakibaye nyine jenoside itangiye nuko gihe nari muri CND hariya hanyuma ariko ku itariki bari twarashyizeho komisiyo yo kwiga kiriya kibazo kugira ngo tucyumve neza uko kingana uko kimeze uko cyagiye gitegurwa tujya no kuri tere hose hagiye hari habohorwa kugira ngo tubyakire kudaki ya kabiri nari Rwamagana no twari dufite iyo santire yacu ariho nyine tariki ya gatatu nari Kigali ni ya kane urumva rero ndagira ngo nkubwire ayo matariki ndabyibuka Kigali yari imeze ite rero muri ayo matariki mbere yuko bavuga ko Kigali ifashwe muri ya Kigali uhereye ku itariki ya gatandatu nijoro amasasu yaratangiye kuko nabwo nari muri CND gatandatu ku itariki eshatu z'ukwa kane wari uri muri CND nari muri CND byaratangiye rwose amasasu aravuga imiborogo hose aho wumvaga hafi aho ngaho muri CND rero Kigali nta gihe itigeze igira amasasu kugeza ubwo bavamo basohoka kuko hari kuva bari gifite imbunda urumva iyo bitangira twari tuzengurutswe hose bafite imbunda barasa ko bose barasa kuri CND aho twari turi ariko byarakomeje nubwo bagendaga babigizayo abaga bari kure bandi barakomezaga bakarasa kuri CND bakarasa n'ahandi barasana urumva rero muri Kigali icyo gihe cyose ni amasasu muri Kigali bumvaga nta n'ikindi rwose iyo waguri ahubwo iyo uhagera gukumva isasu ritavuze warikanga gukumva utiri ibi ntabwo ari ibintu ubundi rwo ni amasasu kugeza rwose basohoka bagenda bava kuri mu Kigali bamanuka baca ku giti cy'inyoni bahunga amasasu yarakomeje yaravuze kubera ngo abantu bari bahari ngo mwiriro wenda hari asigara ya masasu make yabakira aho n'abandi ariko muri iryo joro abantu barikanga gukareba uti bike ubundi kuko wari waramenyereye ku ntundi kuko wamenyeraga ayo masasu manini avuga n'iki kamenyera ukanasinzira kabisinzirana ahubwo byahora akaba aribwo wikanguka kwihuta bigenze bite urumva rero icyo gihe ntuze amasasu hose kandi hose mu Rwanda niko byari bimeze ariko cyane cyane muri Kigali kuko niho hari iteraniro ryenda nubwo abasirikare bari baragiye bakagera za Butare n'ahandi muri iyi minsi yo mutangira urugamba hari abaturage benshi bari barabwiwe amagambo atandukanye ati bafite imirizo abandi basa n'inyenzi mukimara kubagera imbere mwabonaga babumva mwabonaga babakira mwabonaga bemera ko ari mwebwe cyangwa erega ibyo byari byarashize kuko twagendaga twarahuye twahuriraga hose burya twari tumaze igihe duhura muri za Kinihira tuhurira hehe tuhurira mu mishyikirano ndetse n'abantu baza kuza kutureba bakaza n'amaradiyo yawe n'ibinyamakuru bikaza kutureba byo mu Rwanda bikaza kutureba bigavuga ibyo byari byaravuyeho cyokora ndibuka twinjira muri Kigali tuje muri CND guhera ibyumba abantu bose bari ku mihanda hakaba harimo abafite amatsiko kureba abo bantu
abo bantu bajyaga barwana na leta twumvaga binyenzi baje kureba ariko aba rero nabishimye ari abishimaga kuko bari abacu batwifurizaga ineza akaba bishimaga bavuga bati nibura birarangiye reka tugira amahoro akaba rero n'abandi bafite amatsiko kureba abo bantu nabahe wenda batana kwishimye ariko bakaba bafite amatsiko kugira ngo barebe rero niko ibyo niko byari bimeze ariko icyo kibazo kimiriza n'ibindi cyari cyaravuyeho cyari cyaravuyeho mbere tu muri kuko tu tufatangiye gufata turi mu gihe cy'ambere rwose ari zone twafashe irimo abaturage tuyikoresha nibo twajyaga tubaza ariko se kuko kumwumvaga dufite imirizo batumbari bati umuntu yabaga hari umuntu wabaga iriya kaza avuga ati ba bantu bafite imirizo ati nabiboneye ashize ubwo we wabihakana uti none ko amaze uti se ukabona ko umuntu afite imirizo kuko ntabwo umwumvaga ko ari abantu nibura se nkamwe ko mwegereza Uganda akaba ariho twaturukaga ntimubizi ati se umuntu yabivuze wabivuga nyuma tumaze no gufata iriya zone tampo nyine igihe twagendaga tugeze hafi hariya none tukakora no muri zone tambo dukora hari iyo n'abana twazanaga kugira ngo twigishe hari abana b'abakobwa batatu babaga iwanjye bari baje bagira ngo twinjize no muri ntuzane baze minjire mu ndahemuka babyine bajye babyina bigishe abandi kubyine imbyino zabaga mu Kinyarwanda bari iwanjye noneho ndabaze se mwe numva ko dufite imirizo bati twarabyumvaga kuki se batumva hari abazaga akaba ngo narabiboneye ndakabagara ngo imirizo ati ko mufite n'amatwi maremare ariko amatwi maremare yongera ngo byaturutse turi ku rugamba hari igihe twabonye uti ingofero z'abasirikare n'abandi kubera imbeho noneho bikagera bityo bagafunga batya ariko nka kumwanga akabirekura ngira ngo wenda babibonye niho nicyo babyitiriye ariko abantu niko bari bifite ariko muri icyo gihe kintu zijye nyuma yaho byari byarashize kuko twari twaragiye mu contact ku itariki enye noneho mutangaza ko Kigali ifashwe byakorewe he byakozwe nande byagenze bite ni urumva abasirikare bari babuyemo bagiye ewe nari muri Kigali muri iriya ahantu hariya Kicukiro nta nubwo namenye ko ugiye banagiye aho nagiye kumva numva abantu bampamagara bari ku murindi bambaza bati ariko kutatubwiye ko twatsinze ese twatsinze ryari kuko numvaga amasasi akivuga aho bahungaga bararasaga urumva amasasi noneho n'ibisasi byacu by'abakurikira ukumva ko bakiri aho ko wari waramenyeye ibyo niho tugiye kuntuza ahubwo telefone y'abasirikare babanutse bati bagiye kare bati ese uri hehe bakagira ngo ndinze wenda za Rwema nindi muri Kigali bati ni ku Kicukiro ubu nawe wamenye ko batse nawe namenye ko numvaga ibisasi bivuga se urumva ndeje kugenda nibyo nyuma rero byategeze declaration ya umukuru w'ingabo abivuze ariko na front patriotique ifite decision ku Kigali yafashwe Kigali yabohowe ni declaration yabaye ikozwe na chairman mfatanyije na chairman wa high command declaration iraba iyo declaration ni yo kubwira abanyarwanda bose n'isi yose ko Rwanda rwafashwe rwo hari mwaje muri CND muje kuganira kugira ngo umugabane ubutegetsi se iyo babemerera ntabwo intambara iri gukomeza rero oya yaje gukomereza iki sigandi iyo bemera tukagira nta ntambara yajya kuba ariko ntabwo bajya kubyemera kuko ndirira batangiye babyanga baka bwa mbere byabaye n'igihe kirekire burya no kujya kugira amasezerano yarusha ngo tujye kuyasinya hari igihe twagiye n'abantu ze bose Habyarimana arabura nirongera ngira ngo abamufashaga bariya abafaransa n'abandi bakumbye kugira pressure nyuma araboneka amasezerano arasinywa
yasimwe ibintu byagomba kujya mu kumurongo wa mwari amizamini mwari yagomba kuza kuko niyo gomba gutangiza nayo kwiteguranyira ngo iratinda biza rero mu kwa rwose mu kwa 12 nibwo baje kutubwira urumba bihereye mu kwa 10 bigeze mu kwa 12 none mu kwa 12 rwo itariki ya 28 nibwo twageze muri sende tuje tuze rero tuzi yuko nubundi hari amezi abiri yari kwe ko yaragiye mu by'impapuro ubundi nibwo yari yakwiye ko yagiyeho na parroma ariko igihe turaze tuhageze rero tuba tuzi ko ni bucya ariko mbese bwo tuture ni bucya ubwo tura wenda za procedure ziratangira nahageze rero birabura mbese wa mbere bityo birakomeza birabura natangira kujya muri za kuganira n'amaparti n'abandi bite na za ambasade n'iki ibijyamo birongera turavurungutana tuganira tubaza byagenze bite kuki bitakora igeraho rero nanone Habyarimana agize atya ko yari yaratangiye icyo gihe gucamo ibice amaparti mu bice bibiri batangira kuvuzana kuvuga ngo kugira ngo birahire nuko CDR nayo bayishyiramo CDR rero amaparti yaje gusinya Arusha CDR yanze kuza gusinya ndetse biravu CDR baravuga ngo abitangamo condition bijye turajya manama bigezeho ndetse abandi bose baranabyemera nitwe twasigaye twanga aho cyambere CD ntitwayemera ntabwo amasezerano yashatse ntigeze yasinya icya kabiri iri muri igisha amacakubiri cya gatatu irica abantu ntabwo titwabyemera ubwo rero bitujya bajya kuri pressure yacu rwese abanyamadini amaparti n'iki ariko turabangira ubwo rumwe byegeje nyuma Habyarimana amaparti yacamo ibice bibiri noneho kuko yari abonye ya CDR bitashobotse aravuga ati ejo tuzarahira ataraza ati mbwira ra PF baze aho tuza kumenya yuko ashatse kuza kurahira nyuma yarangiza akarahiza ababya bice bya power abandi bagiye kuntuza urumva imbere y'amaparti yari ari hamwe bari baratanze amazina nk'uko natwari twaratanze amazina y'abaminisitire y'abadepite akiri hamwe none haciyemo ibice hari harimo igice kimwe cy'abapawa n'ikindi kitari cy'abapangwa muri PR muri MRND PSD ntabwo yigeze yidividing noneho baza kutubwira umwanya mu gitondo cya kare bati tansiyo twebwe abasirikare batubuje mbese bohereza abasirikare baguti ngo z'abatari muri z'abatari bari muri power kugira ngo Habyarimana naza arahiza ba power biyongeremo n'abandi babo iyo ntuza biyongeremo n'abandi babo bari bo barahira araza ararahira ariko tuza tubimenye twanga kuza arahira abibonye atya abona ko byapfuye asubirayo ariko nitwe twabibujije kuko yageze ku ntuza yari yaje abandi bose abo bari abatwagira mu ngu n'abandi bose baje abasirikare arahinda yajya kugira barajyayo bakamusubizayo uwundi uri muri power ntuza ya power bakamwohereza ndetse bakohereza n'abandi bari bitoranyijemo kugira ngo baze umubare urahire ubwo fait accompli yuzure tubimenye rero twe turanga kuza kurahira abonye tutaje azararahira arangije rero murahize abaminisitiri ba RPF n'abamaparti hanyuma murahize n'abadepite ndareba bagenzi bacu ba RPF bataje aba FPR bataje kuko niko twitaga n'abari RPF aba FPR bataje ubwo nta kundi ntituzi impamvu nta nubwo cyo batubwiye arahubwo ko aragenda
none reka tugareke gato kuri no tariki muri tariki urebye nkiramize ya ingoro y'amateka harimo amashusho agaragaza uko Kigali irimeze ishusho wibuka ko Kigali ihori kugaruka mu maso muri icyo gihe cya Kigali imeze ite n'iki wibuka muri uravuga kuri kuko hari ishusho yo kuri iyo tariki ya kane akaba n'ishusho isanzwe ishusho ku itariki ya kane ishusho ku itariki ya kane ubundi twatumaze kumenyera abantu bapfuye intumbi hirya no hino ukanzuze ubona intumbi gitya ubona imbwa zitya abantu zigera mutumuzirukana nibyo wagumenyereye abo mwaguyeho bakomeretse mwabatwaye muri za sikbe bari aho ngaho nibyo rumenyereye kuri iyo tariki haje indi shusho haje indi shusho haje indi shusho none kubona abantu bari bihishe babaga muri za plafo abantu bigendaga bihishe ahandi ubona ntaho yakomeretse ariko na gatwe kagenda nta mubiri ntaki kandi ukabona yarazonzwe ukabireba none biza bikaguha ishusho yuko nyamune uru Rwanda tubujemo tumaze kumenyera intumbi none turabona n'intumbi zigenda ngo hari intumbi zigenda kuko imbere hari intumbi ziryamye hasi n'abase bari muri sikbe aribyo bamenyereye ariko none ubona zombi bazombi bagenda kuko uwo muntu baramureba kuri azaba umuntu nicyo gituma bamubwira nti amashusho n'abiri niko byari bimeze kubona ubwo twaragiye tugiye kuntuza ngeze hafi ya ambasade hariho ababaga atabimenye ambasade y'abatanzaniya mbona abantu basohotsemo yagiye ukabona amaso agize ari amaso gusa asigaye ahandi hose mbese abantu babaga barimo bihishe batajya hanze ngo bajye kurya bareba bageze ariko ukabona icyakorewe ko afite ubuzima nuko yagusekeraga ukabona kandi yakubona ukabona ararize nacyo cyatumaga uruvuga uti ntabwo ari zombi n'umuntu kubona agize arize kandi agusetse ndetse wamwegera akaguhobera kuko yabaga azi ko uri inkotanyi n'iki urumva niyo shusho yabaga urumva iyo shusho ntabwo imeze nka ya yindi n'indi shusho ariko ukayibona ako kantu kwintuza kubera yuko asetse no kubera yuko ubonye arize ibyishimo ukavuga uti aracyarimo umuntu aracyarimo umuntu ntabwo ari zombi nk'uko wabaga ubabonye bagisohoka icyo rero ni imaji indi mu mutwe nakubwiraga iri dive iyo nari maze amezi imenyereye yantuza abantu bapfa kuri ntuza jenoside ukurikije ukuntu Kigali yari imeze icyo gihe kumva gufite icyizere ko u Rwanda rushobora kuzagera nk'aha ruri urumva iyo ugiye ku iyo utangiye urugamba rwo kwibohora iyo utagize icyizere ko uzagera ku cyo ushaka ntabwo urukora iyo urukoze ni uko ugomba kugera ku cyo washatse niba utangiye uvuga uti none mbese ntazakigeraho ubwo ntujyayo sita ntabwo ujyayo ujya uvuga ngo ariko wenda nzagerayo ntabwo ujyayo iyo wagiye uri ditamine ko icyo nshaka nzakigeraho wenda ukazakinanirwa ariko ditamineshoni yawe igira ku ntuza buriya nicyo cyatumye tuhagera n'ubu tugera kuri biriya nuko ditamineshoni iyo twatangiye dutangira urugamba yari yo ko tugomba kubohora iki gihugu byanze bikunze none igihugu mumaze kugifata muri ya matariki icyo gihe cyari kitarafatwa cyose abafaransa bari bafite ikindi gice none igihugu kimaze gufatwa noneho cyose kirangiye mwakoze inama muri cyati duherehe twubaka igihugu byagenze bite nubwo kuba ubwo ngubwo inama zaratangiye RPF twagize inama kuri ntuze kuri iyo tariki inyuma yaho tugira dekararasiyo inama yo kujyaho dekararasiyo ya RPF ivuga yuko igihugu nyine
cyabaye libere hasigaye nabwo hazaba libere kandi kavuga yuko hari amaparti yakoraga genocide yijanditsemo MLND na CDR byo rwose bikuweho nta kindi kinye icyakabiri ko noneho ntuza presidence yari yenewe muza MLND izafatwa na FPR ko hagiyeho na vice presidence kuko no muri arusha ntiyaririho noneho FPR ivuga rero ko igiye guhura n'andi mashyaka yose ndetse n'abanyarwanda barimo no muri ayo mashyaka ariko bazi ko batijanditse bazwiho ko nabo bemere ko barahunga buhuye nyuma yaho twahuye n'andi mashyaka nabwo haba deklarasiyo y'ibyo tugiye gukora urumva rero nibwo byaratangiye nyine abantu batangira tutangira muri ibyo byo kureba ko ibintu byaorganize muri icyo gihe kuri iyo tariki enye umaze gufata hamwe ariko nyine hingenzi cyane hari mwimvise mute reka nkurangire buriya niba hari ikintu kibi ntago kubohora u Rwanda watekereza guti nibigera nzishima buriya genocide yatugiriye nabi iki gihugu tubohoye n'abantu batariho n'abandi biruka nk'abajya za yere n'iki tubonye imirimo iruta iyo twari dusanzwe tufite ahubwo tugiye guhaguruka tugakora mu by'ukuri ntabwo ni kwishima rwose mu ntuza bya kubohora igihugu yo sokone njye nabitangiye nko muri za 2000 naho ubundi buriya genocide ni ntuza batuje ibyishimo ntawe nigeze mbona rimwe uretse nk'abantu babaga bari i Burayi n'abandi batelefonaga nibo bumvaga bishimye baririmba n'ubundi warebaga ingorane n'icyo buriya batubujije rwose bari abajenosideri batubujije kwishima ukurikije aho u Rwanda ruri kugana noneho cyerekezo rurimo imyaka ariko ubwo wenda ndivuga ubwo hari abandi wenda bishimye se nimubyumva mutyo wenda abari hirya za Kinshasa za Kiba barishimye wenda bati twageze twarangije ariko iyo bagura ahangaha buriya bageze ariko sindi kibazo buri gihe imyaka 26 irashize u Rwanda rwibohoye urabona urugendo rusigara uruhe kugira ngo u Rwanda rwifuzwa rukomeze kubakwa urugendo rusigaye ko nirwo runini cyane kandi runakomeye buriya ubwa mbere faze ya mbere buriya kubohora bigira za faze iya mbere yari gushaka ibitekerezo ya kabiri kubaka inzego zizashyira mu rwego gushaka abasirikare n'abandi noneho gatatu gukuraho uwo muntu waboshye n'ibindi iyo ni leta yarwana kurwana nyuma rero gutangira rero kubaka igihugu ubwo rero twatangiranye n'inzibacyuho n'ubumwe bw'abanyarwanda n'ibindi byose niyo ni feze none bigeraho tuva mu nzibacyuho mu 2000 njyangwa inama z'amuriguro bajya guzumva ubu rero hajyaho itegeko nshinga noneho dushyiraho tubakashyiraho amategeko mashya tushyiraho inzego nshya tushyiraho tuvuguriza ari zisanzwe bigeze rwose muri 2007 ubwo ibi bigeze noneho tutangira kubaka rero igihugu kubaka igihugu kubaka ekonomi y'igihugu kubaka ubuhinzi kubaka amashuri ibintu byose birimo bigenda byubaka ubu rero faze irimo turangije vision 20 nk'uko ubu ngubu igiye kurangira nyine aho dufite vision 2050 icyo mbivugira ngo nibyo bikomeye ubwo urumva tumaze kugira
base nubwo abantu dushimira kandi natwe tubyishimira ko twageze icyo dukora n'ibindi ariko ntabwo igihe umunyarwanda atari yumva ko angana n'umufaransa n'umunyamerika n'umwongereza ntabwo turi buhura rero icyo mbivugira ubwo hasigaye ubu turirukanka kugira ngo dufate ba bandi kandi badushize nk'iyi metero ijana ubona ugushaka imbaraga zo kwirukanka gukora cyane n'imbaraga twirukanka kandi genda nabo barimo bagenda bajya imbere ugomba rero kugira umuvuduko ukomeye urumva rero iyo niyo ntambara nini urubyiruko rufite muri iki gihe mufite kandi ntimugire ngo iroroshye irakomeye yacu yari yoroshye ubu ngubu irakomeye nta munyarwanda ntakwiye kwiyumva ko ari ko hari umurusha agaciro ariko igihe cyose akikurusha ibintu akimeze neza kukurusha afite ibyangombwa uzahora wumva uri hasi ntabwo rero tukwiye kuba hasi yabo umunyarwanda rwose akwiye kugira icya mbere nyine ngo niwe wambaze uti se umunyarwanda wose ni uyu wundi ubanza ufite aho atuye aho yigishije abana be bakiga bakageza aho yumva ashoboye kwiga za doctora n'iki injiniyazi ni akagera aho yivuriza yumva yivuze bushoboka byose bitari ngombwa atekereze ngo none mbese barangiranye muri amerika muri afurika y'epfo barangiranye mu buhinde oya yumva byivuriza iwabo bakageza aho hobire umutekano wawe ufite ariko ahaguruka agakora muri uko gukora kwe nta nzitizi afite yumva ko ashobora gukora akageza mbese limite ari the sky hejuru ari ijuru ariko yumva ko ushobora gukoresha ibyo bye noneho yaba ageze mu myaka nk'iyo ngeze mahanga akumva ko ashobora kuba afite ibyangombwa yagiye abika bishobora kumufasha kurangiza ubuzima bwe ariko ko abana be n'abandi yabasigiye ibigomba kumufasha gukora bazi niwo niwe munyarwanda ubohotse ntabwo turamubona rero yego urakoze cyane reka tugushimire cyane ku mwanya mwaduhaye murakoze cyane yari Honorable Tito aho yatuganirizaga uko byari byifashe mwumvise kuri aya matariki 2/3 uko byari bimeze ndetse n'ibyifuzo yifuza n'urugamba noneho u Rwanda ruriho rw'umunyarwanda wifuzwa nekaba ari naha rero duhinira ikiganiro cyacu mbashimire mwese twabanye nshimire na Ingabire Vone twabanye muri iki kiganiro ibihe byiza rero